Ni gice cy'umutumirwa tugiye kuganira na Ntawuhanundi Jean uyu nguye yamenyekanye by'umwihariko mu ndirimbo Inyanja mwese muzi twaraganiriye by'umwihariko kuri iyo ndirimbo reka twinjire mu gice cyacu cy'umutumirwa byari imeze gute wayihanze ryari murakoze cyane ubundi indirimbo njya kuyihanga nayihanze nari mfunzwe nari muri gereza buya wenda benshi nibyo bajya bibaza se nk'umuntu uri muri gereza indirimbo ngiri bisohora gute ariko wenda ndaza kubivugaho ni kuvuga ngo nayikoze ndi muri gereza mu gihe nabonaga aho nari ndi mu byukuri nabaye nk'uwashushanya cyangwa nkwagereranya nk'inyanja inyanja twese turabizi habamo amato habamo ibiki ariko koga niyo waba uzi koga gute ntiwakoga inyanja no muri gereza rero nahagereranyaga icyo gihe nk'uko nguko no muri gereza harimo abashobora gutuma wambuka abashobora gutuma uhita ariko ntabihari noneho ukaba utashobora none kugenda wenyine wenda ngo uvuge ngo wihaye uruhushya uragiye ubwo rero ngerageza kubishushanya gutyo ngerageza kubihuza nshaka kugaragaza ko mu by'ukuri inyanja nashaka kugaragaza ikintu cyose cyakwitambika imbere udafitiye igisubizo kandi ukireba ariko udashobora kukiha wari bagiye muri gereza byagenze bite abantu benshi bakunze kuvuga ngo ugiye muri gereza wese burya abafite icyaha nubwo kigera wenda bakavuga ati ni umwere ariko uba ugaragara ko uri umunyabyaha nanjye icyo gihe rero nari umunyabyaha ariko utibisha agatarina cyangwa n'ibindi yeee hari ikibazo cyari cyavutse aho nakoraga nyine biba ngombwa ko ari njye usa naho bahisemo mu bantu bakoreraga aho ngaho birumvikana ugiye gutya rero ujya muri gereza wumva ntabwo byoroshye watangiye uvuga ngo ayiwe wanyanja byari bimaze gukomera cyane yeee natangiye mvuga gutyo nyine ngo wanyanja kubera ko ubundi muri gereza habamo activite nyinshi cyane icyo gihe zabaga mu nyinshi cyane nkeka ko n'ubungubu zibamo buri muntu yari agira ibintu ajyamo kugira ngo bimumare irungu njyewe nabonaga abantu bari muri za activite nyinshi harimo abakina urusimbi harimo abakina ibi n'ibi harimo abigiramo n'ububandi bwa hatari nanjye ndareba ese nkanjye ubu kuko nk'ubu nazizi iki ariko mbona hari abantu bacuranga numva ndabikunze ngerageza kubegera nari nziho akantu gakeya akantu gatoya cyane ariko mbona atari ibyanjye ubundi twabona ko ari ibyaro za orchestre impara n'abandi twe bitatureba ariko ngira amahirwe negera abandi kandi maze kubegera harimo abarimu barizi no kubyigisha byiza cyane kwigisha gitari cyane ubwo rero nzagufata uwo mwanya ngewe kugira ngo abe aribyo nigira nuko ariko igihe kigeze aho nari ndyamye nyine ntangira kugenda nkora ibintu byo kujya mpimba
ndetse icyo gihe nahimbaga indirimbo nkaziha orchestre yari iri muri gereza ikazisohokana hanze zikanatsinda ariko ntarinjiramo nubwo nyuma naje kwinjiramo nkanayobora umuntu ashaka kwibaza ngo icyo gifungo hari ryari ari nabwo wahimbaga iyo ndirimbo yego ubundi nafunzwe muri 88 ukwezi kurangira ariko iyi ndirimbo yo nza kuyihimba muri 89 isohoka muri 89 mu kwa 12 bishyira 90 hanyuma maze kuyihimba muri icyo gihe itarasohoka muri gereza nyine twarayirimbaga abagororwa bakayikunda cyane uwari wese akumva ko yari kimukumbuje ariko igihe kiza kugera haba ibintu by'amarushanwa amarushanwa y'indirimbo icyo gihe indirimbo hari ministeri yari ishinzwe ibintu bijyanye no gusoma no kwandika yakoresheje irushanwa rya ibyo bitaga alfabetisation nanjye iryo rushanwa ndijyamo mbese turijyamo nk'abagororwa ariko indirimbo nahimbye ibi ya mbere mu Rwanda ibaye ya mbere rero mu Rwanda kuko indirimbo yari ya ministeri igihe cyagombaga kugera tukajya kuri radio Rwanda niyo studio yari ihari n'indi y'Impara ariko twari kujya kuri studio ya radio Rwanda tukajya kwifatisha amajwi ya za ndirimbo zatsinze ubwo twarushanyijwe n'abantu bo hanze abo bose bari bakomeye indirimbo yanjye ya mbere hanyuma ngeze kuri radio Rwanda fatisha indirimbo yatsinze nkuko bisanzwe ariko ngeze mumbwira umutekinisi wa Rwanda ko mfite akaririmbo wanyimira ukagafata atuyati byaterwa n'iyariyo narayiririmbye ubwe uwadufataga amajwi mbona rwose ashatse kurira sinamenye impamvu impamvu yayimbwiye narafunguye yayifashe ari kuwa kane kuwa mbere yari yasohotse muri 89 nyine muri 89 ariko mu kwa 12 yari yasohotse igasohoka irasohoka bakayavuga ngo niy'umugororwa niy'umunyururu bakibaza se yagiye yate byagenze ariko nuko byagenze nuko twagiye ngiye gutanga indirimbo yatsinze mboneraho gushyiraho niyo ndirimbo abantu benshi babivugaho byinshi ariko bajya guperereza bagasata inyamari we yarimbye arafunze ahubwo ari muri gereza handi se yafunzwe ryari byagenze bite babyitirira uburyo bwinshi cyane ariko uburyo bwinshi cyane bahitiraga ni nk'ubuki babyitirira uburyo bwinshi cyane urabona ko muri gereza habafungiyemo abantu benshi cyane ndetse ndibuka ko hari ubwo bigeze kuntwara mu biro byabaga hariya hari umujyi wa Kigali ubundi biro bya perezidansi byabaga hari umujyi wa Kigali bagiye bajya kumbaza ati abo bantu uvuga bashaka kwambuka inyanja na nabahe bakaza gusura bakagaruka mu bivumu by'iwabo nti ngiye ubwanjye ndi muri gereza kandi kitangaje ngo usetse iriya gereza iriya bimuye iwacu nawo hafi nko muri metero 300 1930 iriya bimuye iwacu na iruhande rwose ahantu bakundaga kwita mu muhima muri Kiba na hantu nka metero 300 urumva ko byari bifite ishingiro iwacu nshobora kuharebesha amaso ntungurutse ariko nkaba ntahagera hanyuma mvuga ko ari akababarukanye n'ibiki ntibabyemera ari nabyo waririmbye maho ngabo zagaruka mu bivumu bya data kiragahinda kigiye kirambuye ntazibagirwa ko ngakorera abantu bazagaruka mu bivumu bya base shaho ibivumu ko bigaragara ko ari igiti cyakuze kandi abantu bataye bashaka kugarukamo tiburiya ntabwo bavugaga icyo gihe bavugaga inyenzi tiburiya ntibavugaga inyento ya nta nawe bihuriye rwose nyinari ntifungiwe tuzabireba nubwo nari muri gereza ariko nabaye nk'indi mfungwa indi dosiye yiyongereyeho kubera iyo ndirimbo iyo cyaje kugera aho ndataha ntashye barongera barampamagara buriya hari uburyo ki umuntu ashobora kubona umuntu nanjye iyo nibona nanjye nkiriyo nshima imana kubera ko ubwo nkisohoka barongeye barampamagara barambwira ati mbo ntiwemerewe kuva muri Kigali ntiwemerewe gusohoka hano i Kigali ngo urenge ku giti cy'inyoni urenge ikabuga urenge nyacyonga urenge ku kiraro cya Bugesera
ati nituwagusanga tuzagufata tugusubize muri gereza ntese kubera iki ati wowe turacyashidikanya ko hari abantu wabukorana nabo babanze biza kurangira gute se hanyuma uko byaje kurangira nyine bambwiye ko mu mezi atandatu ntaje ntemerewe gusohoka I Kigali ngo ngira handi nge icyo gihe nahise nkora album yari n'ubundi nashize inyanja n'izindi ndirimbo ziyari no gukuri ya diwanyu zirahari nuko wenda bamatazi ko ari zanje hari nyindi ndirimbo yitwa teganya hari yitwa kanyesha ari hari yo bita musigeho nkiyo ndirimbo musigeho wenda igihe kizagera nyibumvisha ho gatoya ni ndirimbo navuga ngo musigeho mureke kuryana mureke kwisayura mwisasira ubusabusa gusa kandi mwese kuri isi muri abagenzi merci Jean ufashe iyo ndirimbo yitwa inyanja yari yabaye politize abantu bumvaga nyine ko aririmbaga inyenzo wa mugani nicyo kibazo cyakiriho muri icyo gihe muri iyo myaka ya za 90 ugira gutya none ukubitaho indirimbo nk'ifite amagambo yahandi none warenzeho ntago byaguteje ibibazo byanteje ibibazo kubera ko maze kuririmba umunyamakuru waje kumpamagara ariko nawe nuko yakundaga inyanja umunyamakuru bitaga Ravi warufite ikinyamakuru cyitaga bitaga Kanguka bakaraba baragikemangaga rero bavuga ko gikorana n'abanzi icyo gihe niko bavugaga nabyo biza kuba fere kuki kiriya kinyamakuru cyo wagiye gutanga mu kiganiro tabani uriya munyamakuru ni wawe wabaye interese kuri nge anarantumira turagenda turaganira nta kindi ashyiramo amafoto ashyiramo indirimbo biza rero ku gukomezwa n'abantu bari hanze nabo bayikunze noneho nabo bahita bananyandikira mu kunyandikira rero affaire ba grave ati dore baranakwandikira abari hanze ubwo sizanyenzi nyine nyine bari hanze baranyandikira indirimbo ni nziza turayikunda iradukumbuzi wacu ibintu byinshi cyane babimenya gute se ko bakwandikiye babisomye muri icyo kinyamakuru nasohotsemo abantu bagezeho baragisubiza bagenda bagisubiza bacyandikira inzandiko nazo zisohokamo tangira kumbaza ati kuki utasohotse mu kinyamakuru cyitwa hari ibinyamakuru byinshi kinyamakuru uti kuki utasohotse mu kinyamakuru bita Nyiramacibiri cyangwa ikinyamakuru cyitwa Interahamwe cyangwa ikinyamakuru cyitwa Kangura ntinge navuganye n'uwantumyeho ntinabo ngabo yo hariyo bajya kuntuma utwari kuvugana ntari kunye navuganye n'umuntu wantumiye rero naje kugira kwenda byaba ari imikino ndimo gukora kaseti nanyarukiye igitarama ngiye gushaka amakaseti icyo gihe babyitaga amakaseti nashaka gukora multiplication ngezeho mpahurira n'umuntu wari umutegetsi icyo gihe twiganye arambwira turi hano ndi hano naje kugura amakaseti atereka da dufite urwandiko ruvuga ko nitukubona tuzagufata muri uru Rwanda nti ngewe ti ese bavuga ko nakoze iki atukorana n'abanzi wowe nta kindi yakoze cyo ko yaramfashije yarambwiye ati gura ibyo ugura ngura ibyo ngura ndangije kubigura anshyira mu modoka ye arangarura araza njugunya ku giti cy'inyuma nubwo ati genda uzagwe ku bandi ati ntuzongere gusohoka muri Kigali ntihagire umuntu ukubona utari njye ati nanjye nuko wajemo ka kandi k'abantu mwicaranye ku ntebe y'ishuri Daterera ijisho hirya no hino nkareba epfo na ruguru nyitegereza imbere n'inyuma nkabura n'inyoni itamba nkabura n'uwa kirazira kanyoni mbangurutse nkagerayo iyo nza kuba nkifiwe mbanoze nkagerayo ayiwa nyanja we watuje nyiyambukira najya gusura ababyeyi inshuti n'abavandimwe
hanundi Jean arakoze cyane kuri benshi mwakunze iyo ndirimbo by'umwihariko nizere ko musobanukiye amateka ayihisha inyuma cyangwa se aho yaturutse na byinshi byagiye biyivugwaho birumvikana ifite amateka kabisa iyo nyumvise ko akundi natangira ari mutuntu tumeze nk'ibikeri ubyibuka ariko numita nibuka kera niga nko muri secondaire uburyo wajyaga nko muri sorti ugatumva indirimbo barimo barakina bya hatari kuri radio Rwanda ukuntu urumva cyangwa wenda ukanayibuka mu bundi buryo butandukanye kuri radio Rwanda uburyo yasabwaga kuri Twitter abantu benshi cyane mwagiye mutwandikira mugaragaza uburyo ino ndirimbo yakunzwe cyane mu buryo budasanzwe hari umuntu watwandikiye avuga uburyo ino ndirimbo ari indirimbo ngo yambe yaciye agahigo nyine mu gusabwa cyane kuri Radio Rwanda kwenza izindi zose ndetse byaje no kugarukaho nyine mu gihe atwizizaga imyaka 50 Radio Rwanda ibayeho ku myaka ya 60 gutyo bavuga ko n'indirimbo yaciye agahigo mu gusabwa cyane amakarita yayo ndetse ngo bigeze no gufata amakarita yo muri icyo cyumweru sinzi niba ari cyumwe cyangwa ari ukwezi baza gusoma basanga indirimbo yitwa Inyanja iyo mugabo yitwa na Uhamdi Jean tumaze kuganira niyo yasabwe kurenza izindi zose bituma ica agahigo nubwo nyine yabaye amateka atari meza cyane kuno mugabo bitewe n'uburyo nyine byamugendekeye yego gusa n'indirimbo nyine y'amateka kuri benshi by'umwihariko kubayikunze nabayimenye buri wese agenda akubwira ngo ino ndirimbo nyibuka njyewe niga muri secondaire ino ndibuka nyibuka niga muri primaire ino ndirimbo nyibuka gutyo navuga ngo ni indirimbo ifite amateka akomeye cyane kuri Ntawandundi Jean umugabo umaze kumenyekana mu ndirimbo zitandukanye by'umwihariko iyi ngiyi ikaba ariyo yafatisha mu buryo budasanzwe